poșaca cu rele nana. Yesu Kristo nkuko mubibona ndi ku musozi niyo gushaka imbaraga kandi imbaraga zituruka ku Mana ntabwo ari imbaraga z'imyuka mibi ahubwo ni imbaraga zitangwa n'Imana murakoze mu nsange ahatari abantu aha ngaha niho tubonera imbaraga zo kwizera Uwiteka Imana baho umugisha amen. Senga kwacu
Baramukije mu izina rya Yesu Kristo. Nkuko mubibona ndi ku musozi umusozi uri ahantu abantu b'Imana bajya kwiherera. Ariko nagira ngo nkubwire ikintu kimwe nshuti yanjye. Ese urakibuka kuzamuka umusozi? Niba uzamuka umusozi niki kiba kikuzamuye umusozi? Reka turebe ese iyo umuntu azamutse umusozi mu byukuri agiye gusenga. Ikiba kimujyanye niki? Icyambere nabashishikariza no kujya muzamuka umusozi mufite intego, ariko intego nyamukuru yo kuzamuka umusozi no kujya gushaka imbaraga. Izo mbaraga iyo maze kuzibona nizo zishoboye gutuma wizera, kuko umuntu uri mu mbaraga z'Imana ntabwo abakibona iby'isi ngabibone nk'ibimufitiye umumaro, ahubwo abibona nk'ibibambwe, nabyo bikamubona nk'ibibambwe. Ibyo rero bigatera Imana kumuhereza imbaraga. Izo mbaraga nizo ziguhereza kunesha, izo mbaraga ziguhereza kwizera. Ariko wewe nuzamuka umusozi ngo uzamutse kugira ngo Imana igutabare cyangwa isubize icyifuzo runaka, ntabwo ariko mbibona njyewe, ahubwo nemera ko ushobora kuzamuka umusozi kugira ngo Imana iguhereze imbaraga, imbaraga zo gukiranuka, imbaraga z'agakiza, imbaraga zo kwihangana, imbaraga zo guhangana n'ibigeragezo. Iyo washoboye kubona izo mbaraga ntakabuza n'ukwizera urakubona. Kandi iyo ufite ukwizera niko kuguhesha amasezerano, kuko Yesu yaravuze ngo nimugira ukwizera mwabwira n'umusozi ukabasha kwimuka. Ese wowe kwizera ni ukuhe? Ese wowe uzamuka umusozi intego ari iyihe? Birakwiye kuzamuka umusozi ushaka imbaraga, kandi ukazamuka umusozi wiyirije ubusa, ugasenga Imana kugira ngo ikwambike imbaraga. Iki ni igihe cyo gushaka imbaraga z'iki gihe ndetse n'imbaraga z'ejo hazaza, kuko udafite imbaraga z'ejo hazaza hari bizakurwanya, hari bizakurwanya bikakunesha kandi waroze usenga Imana. Ariko nusaba imbaraga z'ejo hazaza uzashobora guhangana n'ibikurwanya byose, kuko muri wowe hazaba harimo imbaraga. Izo mbaraga za mbere Imana izaba yaguhaye nizo kwanga icyaha n'igisa nacyo, kandi ugahabwa imbaraga z'agakiza nyirizina. Ngaho rero Uwiteka Imana guhereza imbaraga, kandi ujye uvi wawe ufite intego. Intego ni iyihe? Niyo gushaka imbaraga, kandi imbaraga zituruka ku Mana, ntabwo ari imbaraga z'imyuka mibi, ahubwo ni imbaraga zitangwa n'Imana. Murakoze cyane, mukomeze mwibuke kongera kuzamuka imisozi. Nubwo twabonye benshi bazamuka imisozi Imana ikabahereza imbaraga nyuma ikabatabara, ariko bakagenda bakibagirwa. Wowe ntuzibagirwe, uzongere wibuke ko ntahandi dukura imbaraga. Imirimbo iravuga ngo muze mwenyine twihererane munsange ahatari abantu. Ahangaha niho tubonera imbaraga zo kwizera. Uwiteka Imana baho umugisha. Amen.